Ndi Keza, mfite imyaka 18. Nakuriye mu buzima bugoye cyane. Umuryango wanjye wari ukennye, ntacyo kurya, twiciye isazi mu jisho, rimwe na rimwe tugasiba ku ishuri kubera kubura ibikoresho. Iyo natekerezaga uko ubuzima bwacu bumeze, natekerezaga nanjye gushaka akazi kugira ngo ndebe ko nahindura ababyeyi n'abavandimwe banjye ubuzima bw'ejo hazaza. Bidatinze nabonye akazi ko gukora mu rugo rw'umuryango wari wifite. Ku ikubitiro narishimye cyane, ntekereza ko ubuzima bwanjye bugiye guhinduka. Abana bo muri urwo rugo nakoreragamo barankundaga cyane. Mabuja nawe akanyitaho nk'umwana we. Ariko bosi wanjye yambereye ikibazo mu buzima bwanjye. Yatangiye ansingiza ngo ndi mwiza, ngo mfite ubwiza budasanzwe. Nabyumvaga nk'ibisanzwe kuko nari muto. Sinari nsobanukiwe neza ko amagambo nk'ayo ashobora kuba aturutse ku mugambi mubi. Hashize iminsi yatangiye kunkora ku mubiri mu buryo budakwiye. Nahoranaga ikibazo ku mutima, ariko ntacyo navugaga kuko natinyaga ko byanyirukanisha. Umuryango wanjye ukabura ukubaho. Umunsi wambereye mubi cyane ni igihe yakoresheje imbaraga akamfata ku ngufu. Nararize, nsigara nta cyizere nkifite ku mutima. Ntabwo nari nzi ko umuntu nk'uriya wubashywe ashobora kuba inyamaswa itagira umutima. Kuva uwo munsi nabuze ibitotsi. Nagendanaga ubwoba, nzi ko ubuzima bwanjye bwangiritse. Nagiye numva nshaka kureka ako kazi, ariko nkibuka ko iwacu dukennye cyane. Nacecetse iminsi, ariko umutima wanjye ugahorana ibikomere. Ijoro rimwe umugore wa bosi wanjye yansanze ndira mu cyumba nararagamo, ntabashije kwihangana maze mubwira byose. Namusobanuriye uburyo umugabo we yampohoteye, akamfata ku ngufu, bikanyambura icyizere cy'ubuzima bwiza narotaga kuzagira. Yarababaye cyane, ariko yaranyumvise. Uwo munsi nibwo numvise nduhutse umutwaro uremereye wari ku mutima wanjye. Yaranyegereye arampumuriza, atabaza ubuyobozi. Bosi wanjye yarafashwe, ajyanwa mu butabera. Njyewe nashyizwe mu kigo cyita ku bahohotewe, barampumuriza, banyigisha ko ubuzima bwanjye butagomba kurangirira mu byo nanyuzemo. Kugeza ubu ndacyafite ibikomere by'amarangamutima, ariko ngenda niga gukomeza kubaho no kongera kwiyubaka. Nizeye ko kuvuga ibyanjye bizafasha n'abandi bakobwa bahohoterwa mu miryango bakorera. Dukwiye kumenya ko guceceka ari byo bituma ihohoterwa rikomeza. Ariko kuvuga ukuri ni intwaro yo kwirengera no gukiza abandi.